Ibijumba nk'udaheruka kurya. Reka nzarisha pa. Aho mbere hakiri kare, Damiye uramuzi sha. Aza kubindyoba. Isubira mu kabari kuva. Se ukareba ko udasanga byashize. Asigaye nkata umudaho kakubwa n'umunwa. Ariko nawe uba ufite aho wayamariye. Ariko ibi bijumba ni ibyahandi mu gahinga. Aho byavuye ntihakureba. Ahubwo agatera mugabo mwiza. Ndakumva sha. Aho uranyumva. Aho Sesitine yavuze urwagwa ruryoshye cyane mu mudugudu. Ni winywere, singitekereza no kunywa inzoga, barayiguhariye. Nari ndiho nkwibwirira ngo burya tukibitekerezaho tukabyara abana dushoboye kurera. Sinakubwiye, ubukene mfite niwe wabuzanye muri urwo dushe, mana yanjye ndetse ubu buzima niwe wabuzanye wowe. Njyewe? Kuko iyo tukibyara dushoboye kurera, simba nariteje imbere se ngewe gatera. Ni wowe Ariko waziteye. agahinda Ariko kansinze. Nubwo nciye mu ijambo. Komeza. Niyo ndi kubwira ko iyo tubyara dushoboye kurera, twari kuba hari uburere bwiza, ntibarindagire nk'uko turindagira. None urashaka ngo tubabyare gute kandi twarababyaye kera, amazi yareze inkombe, wibutse wamennye. None se ubu ntacyo twanabaganirizaho basi batazasanga bakazashaka bazi ko batagomba kubyara abana nk'abo twabyaye? Reka twabyaye nk'ababyarira ruferina. Ariko Damiyani wacu we yabaye ngo byarangiye. Byose ni njye nawe. Ariko urubyiruko ntirunyumve nabi, bafite ubushyuhe. Kukurusha se? Inama inde? Bafite ubushyuhe kukurusha. Kaniyemo tujya inama. Inama njye nabagira kugeza magingo aya ni ukundeberaho njye gatera, ubuzima mbayemo urukunyumva bwo mu kabari. N'ubw'abana banjye babayemo sha, bakajya babyara aho bashoboye kurera n'impamo y'Imana. Nicyo nyine ndi gushaka, nibura tuzaganiriza abana bacu. Dukora iki se ko ndahagarara mu bantu ngo mvuge banyumve? Uzaba tugabanye inzoga, babone ko banahindutse nyine, cyakiri gatera mu kabari. None ngeze mpindana njyewe gatera ubuzima njyewe gatera. Witabiriye gutera inda gusa. Nta kandi kajumba. Byana ibyo nabyo ntabwo uzi aho byavuye, kuko ntabyo wigeze uhaha. Icyo nakwisabiraga ni inama tugomba kuha abana bacu Tuzabikora. ndetse n'abo hanze bose bose bahere kuri twe. Tugiye kujya twitabira akagoroba k'ababyeyi. Ubwo bwenge se urabufite? No ku nteko y'abaturage dutanga ubuhamya, njyewe gatera ndabidaye. Mana, nshimye Imana, ndagushimiye Nyagasani.